tubashimira ko iteka mukurikira itabaza haba kuri waeshatu akadomo itabaza akadomo org kuri itabaza tv ndetse no kumbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye nitwa Sami Celeste umubona rero imbere yanyu yitwa Keri Rwamapera n'umunyamakuru n'umusesenguzi asesengura ingingo zitandukanye Keri ngo ayikaze kuri televiziyo ya itabaza yego muri iyi minsi ndi guha abantu ubutumwa bugiye butandukanye umunsi ubwo mfite ni ukuvuga ngo jya umenya gusaza utanduranije cyane byiza rwose amakuru Keri duherukana turi kuganira ku bintu by'ubutinganyi yego ongera muti n'uburenganzira bwa muntu yego idini ni wakiriye ibitekerezo bimeze gute nyuma ya kiriya kiganiro byinshi cyane ariko akenshi umuntu yarebaga ikiganiro akireba title umutwe w'ikiganiro agahita nsubiza ibintu bibi byinshi akambwira nabi ko biki ariko yamara kucyumva kirangije akavuga ati ibyo wavuze ni ukuri hari abantu nanjye bambwiye nabi nyuma y'iriya nkuru ibitekerezo byiza ndabyakira nkabishima ariko burya ibyo nitaho cyane bituma ndushaho gutekereza akenshi ni ibitekerezo biba biri bitandukanye n'ubutumwa buri mu nkuru natangaje kuko hari abantu baketse ko ahari hari abantu baketse ko iriya nkuru yashimangiraga ubutinganyi nibyo nanjye nibyo nabonaga ariko ko abantu bagendaga bumva basanga ko buri muntu akwiriye kugira icyanya cye akore ikimushimisha ikimubereye reka yenda tubonereho n'umwanya tubibwira abantu icyari kiri muri iriya nkuru ku batarabashije kuyikurikira icyari muri iriya nkuru ni cyo kuvuga ko ubukristo cyangwa se by'umwihariko ubudivenisti buriho kubera uburenganzira kuvuga ngo nk'uko wari wabisobanuye ubushize uburenganzira abadivenisti bafite cyangwa n'andi madini ubuprotestani muri rusange by'umwihariko ubwo burenganzira bafite ni nabwo butuma ubutinganyi bubaho mu yandi magambo haramutse havutse itsinda ry'abantu rikavuga riti twe turarwanya ubutinganyi ni ibintu byaba bishoboka ko hazavuka n'irindi tsinda ry'abantu rikavuga riti turarwanya ubudivanisite cyangwa ubukristo yego kandi nayo bigahabwa agaciro kandi haramutse haje imbaraga ituma abantu bamagana ubutinganyi bukavaho byaba bivuze ko hazaza n'indi mbaraga ishobora kuzamagana ubukristo nibyo bukavaho Keri ngo uhaye ikaze rero nanone ngize neza amakuru muri rusange turaho ni amahoro maze iminsi ndebaho filime yitwa The Tomorrow War ni filime bisa naho ubundi mbere y'uko tujya kuri iyo filime nabonye hari ukuntu ibintu binyura mu makinamico cyangwa bikanyura muri film runaka ari nk'ibintu bizaba ariko ugasanga abantu ntibabyitayeho ariko ari nk'ibintu byanze bikunze bizaba nubwo abantu batabitekerezaho cyane ahubwo byaba bigejeje igihe cyabyo akaba aribwo babyibuka akaba aribwo bavuga bati burya bwose ni filime imaze igihe gitoya isohotse ni filime mu by'ukuri navuga ko ikwiriye guhindura filime The Tomorrow War
ariko wenda mbere yuko n'umuntu ayivugaho tubanze wenda umuntu yavuga ku kuri filimu muri rusange. Nyine ari ikintu tuba abadivantiste bose wa karindwi tuba tuvuga cyangwa bavuga cyangwa n'abandi bizera basoma Bibiliya tuvuga ko hari imbaraga zirwana hagati y'icyiza n'ikibi. Ubu ni ubutumwa buri hose ku bantu babizera, barabivuga, turabisoma mu nyandiko muri Bibiliya, bigasobanurwa uburyo bwinshi kandi ntabwo ndi bubijyemo, ariko iyo urebye na Bibiliya yose guhera mu itangiro kugera ku byahishuwe igenda igaruka ku bintu bibiri: icyiza ikibi, icyiza ikibi, kugeza irangije. Mu by'ukuri iyi si turimo irimo amabanga menshi. Hari abantu benshi bakorera mu bafite gahunda nyinshi, iyo mbivuze abanyarwanda bo bahita banabyumva vuba, kuko twebwe turi n'abantu b'amabanga kuva kera kugeza n'ubu. Abanyarwanda tugira ibanga cyane, ku buryo ushobora no kubona buri muryango uri hano mu Rwanda ni mike cyane idafite amabanga. Ushobora kuba mubabona bagenda, ariko ugasanga hari ikintu bicayeho bazi iwabo mu muryango kuva kera kandi kidahinduka. Rero iyi si niko imeze. Ni ukuvuga ngo haba hariho ibintu bibiri n'ubundi, kandi ibi bintu birarwana mu ibanga ariko bikagaragarira mu bantu. Bibiliya irimo ubwiru bwinshi cyane, itubwira ku bintu biriho biba mu isi n'ibizaza n'ibyabaye byose. Ariko hari n'abantu kubera ko bo nta Bibiliya bafite kandi Bibiliya barabizi byivuga, nabo baricara bakavuga bati turakora ibishoboka byose kugira ngo twumvishe, dushyire mu bantu ibitekerezo ibi n'ibi. Abantu benshi na hano mu Rwanda bakora ibintu batazi koko ikibyihisha inyuma, bakurikiza ibintu batabizi, bashyigikira ibintu babirwanira ishyaka batabizi, kandi ntiwabarenganya kuko umuntu ubikora ubiri inyuma afite ubwenge bwinshi, nk'uko n'uri inyuma ya Bibiliya afite ubwenge bwinshi. Icyo rero nicyo kigaragara mu mafilime menshi abadivantiste b'umunsi wa karindwi n'abandi bantu bizera benshi na filimu ntabwo bakizireba. Niyo mpamvu usanga benshi birebera documentaries cyangwa na filimu mpamo ibintu byabaye, intambara yo muri Iraq, ariko Hollywood ngo irakinye filimu ngo biki ntabwo babireba. N'ababireba barahari, ariko nanjye niya filimu sinajyaga kuyireba, nuko harimo ibintu bivuga ku badivantiste. The Tomorrow War rero iri muri urwo rwego, simfite uko nabisobanura kuko nubwiru ababizi barabizi, batabizi nyine ntibabizi, suko badashaka, suko badakwiriye kubimenya, ahubwo nuko badashaka kubimenya. Rero reka tugaruke kuri iyi filimu y'ubwayo. The Tomorrow War itangira igaragaza umuryango, kandi ibintu nabyo abadivantiste n'abantu bizera Bibiliya nibyo dupfa n'aya mafilimu. Igihe cyose bibanda ku muryango, umugabo n'umugore n'abana, bakagaragaza ko umugabo abanye nabi n'umugore we, ko gukubita abana, kutumvira ababyeyi babo, bakabishyira imbere. Iyi niyo filimu, niyo nsanganyamatsiko iri muri mafilimu yose. Aho ngaho ku muryango niho bibanda cyane, ibintu bakabyicira mu miryango, bigatuma abantu nyine bazireba bazigenderaho, kuko abantu ntibakibona inama, abantu barahuze, umuntu aruhukira ku mafilimu niyimwigisha, ugasanga bituma nyine imiryango ibana nabi. N'aba ngaba bahera ku muryango, filimu itangira ari umuryango,
birthdays bisanzwe bareba umugabo ashaka akazi araho bamubwiye akazi birangije ni umwarimu wigisha science arangije akazi baramuhamagara bakamwima arataha ababaye cyane bisanzwe nk'umuntu ageze mu rugo akana k'agakobwa ka baricarana kavugana nawe amagambo kamuhumuriza ni insanganyamatsiko ihari ko abana ari bo bahumuriza ababyeyi ko akenshi urebye amafilimi abana nibo bakora kurusha ababyeyi no kuvuga ngo ababyeyi bahabwa agaciro gake mu mafilimi ahubwo abana nibo bazamurwa ni ibintu byinshi hanyuma bakireba filimi rero nako bareba umupira akazi ikibazo isigahungabana niko filimi imeze hanyuma filimi kadukura kuri uyu muryango ureba umupira bakatujyana muri stade nyirizina filimo isetinze mu 2022 hari World Cup mu gikombe cy'umupira w'amaguru igikombe cy'isi ya 2022 nubwo tuyireba muri uyu mwaka ariko bo bavuga ko ari yo muri uwo mwaka hanyuma mu kibuga hakaza abantu bavuye hejuru bakaza bakabahumuriza abantu babanza bakikanga barangira barabahumuriza bakababwira ko hari intambara ihari ko barwana intambara ikomeye ni ibintu byinshi bavuga ariko nyine bashimangira ubukana bw'iyi intambara hanyuma uvuga ni umugore agahindukira kareba muri kamera ntabwo ubwo ni muri kamera ariko abareba abantu bamureba bose agashimangira avuga ko ati hope ibyiringiro byacu biri muri mwe ababyeyi abagabo abagore abana basore mudufashe turwane iyi ntambara tuyitsinde kuko ni tutayitsinda ikiremwa muntu kizahanagurika ku isi filimo nuko itangira hanyuma tukagaruka muri 2022 igaba bakagaragaza ko isi imaze kumenya ubwo butumwa kandi ko biyibabaje bagakora ibishoboka ku isi hose bakareka abana babo abantu bose bakajya mu ngabo zo kujya mu itsinda ry'abantu bagiye kujya mu myaka iri imbere kure muri 2025 barebe n'iki kizaba kiriyo barwane iyo ntambara muri iyo myaka bajyayo bakarwana bagasa n'abatsindwa bakagaruka bagarukanye umuti uzarwanya ibyo bivejuru bizaba bihari muri 2050 ibi bivejuru rero bakazana umuti bazabitera kugira ngo bipfe mbere yuko kirya gihe cyakera cyagera bitazana imidugararo mu isi iki kintu rero iyo abadivanisite batangiye kuvuga ko ari marayika avuye mu ijuru akavuga ibizabera mu isi akagira abantu inama abantu ibyo ntibashaka kubyumva ariko iyo filimi ije ivuga ibintu nk'ibyo binogera amatwi y'abantu ariko mu by'ukuri iki ni cya kibazo cy'uko hari imbaraga ziba zishaka kwigarurira isi ibyo rero birangiye niki cyatumye abadivantiste benshi filimi bayigiraho ibibazo dusanzwe n'izindi tuzigiraho ibibazo kuko zifite insanganyamatsiko zo gusenya imiryango zo kubanisha n'aba bantu mu bihugu byabo zo kurwanya uburenganzira bw'idini ni ibintu byinshi bibamo ariko iyi filimi by'umwihariko ndagira ngo nkotinge mvuge amagambo arimo yatumye n'abantu bakanguka cyane umuntu asobanura ikibazo cy'ibi bivejuru bizanye imidugararo mu isi
avuga ya magambo ngo every 6 days bivejuru babyita the white spikes iyo urebye n'ukuntu bisabe icyo ntabwo ndi bukigarukeho ni ibintu birebire the white spikes avuga ngo every 6 days the white spikes disappear they crawl back into their nests buri nyuma y'iminsi itandatu ibi bivejuru birabura bigasubira mu byari byabyo we call it the sabbath ni kwavuga their day of rest tubyita isabato umunsi wabyo wo kuruhuka ibi bivejuru and that's when we insert troops icyo gihe nibwo natwe twohereza ingabo izi ngabo zo kubirwanya iminsi yose itandatu birakora ku munsi wa karindwi seventh day septième jour septième jour aha seventh day uyu munsi rantunguye kuvuza igifaransa ibi bivejuru bisubira mu byari byabyo ku munsi wa karindwi kuri uwo munsi wa karindwi bakana bivuga ati uyu munsi ni isabato aba ari umunsi w'isabato umunsi wabyo wo kuruhuka ibi ni ibivejuru bikwiriye kurwanywa muri make abavuze ati these are sabbath keepers n'abantu baruhuka isabato n'abantu b'umunsi wa karindwi arabivuze yeruye ahangaha rero turaza kuhagaruka ariko reka tujye ku kindi nanone araza umwe akabaza mugenzi we akamubwira ati are you aware of the sabbath that is coming up tomorrow urabizi ko hari isabato ejo urakamubwira ati ndabizi niyo mpamvu ngiye kugenda kuko iyi ni ingabo nyine agiye kurwana icyo nacyo tukihorere tujye ku kindi kiri muri iyi filimu ariko ibyo bintu n'ubwiru turaza kubigarukaho tugerageze kubisobanura ikindi iyi filimu isohotse vuba abantu benshi ntibarayimenya yasohotse ku itariki ebyiri z'uku kwezi kwa karindwi yitwa The Tomorrow War uwo munsi hari kuwa nyuma Friday uwe abantu iyo bakora ibintu babikorana ubuhanga bwinshi cyane iyi filimu yitwa The Tomorrow War intambara y'ejo filimu isohoka kuwa nyuma Friday ejo huwo munsi ari ku isabato mu by'ukuri baba bavuze ngo the tomorrow y'uwo munsi ni sabbath ni ukuvuga ngo ni the sabbath war birahari ariko icyo nacyo tube tukiretse ariko aravuze ngo the sabbath war icyo abashatse kuvuga iki nacyo ni ikindi kintu kiri muri iyi filimu kigaragaza ni ikihe kibazo bavuga ikindi nanone kigarukwaho muri iyi filimu ni vegetarians abantu barya bakunda ibimera badakunda ibintu batarya inyamaswa n'ibizikomokaho umuntu umwe karakita mukuru muri iyi filimu ariwe protagonist niko twamwita araza akazana ibyo kurya biri mu mapaki azaniye undi muntu akamubwira ati byose ni
asanga ngo byo byose ari bya vegs bya ni bimera birimo nda kamureba kamuseka cyane akangwa ati that's how we know the end nuko tu nyine ibyo bishamikiye ku by'iminsi y'imperuka abantu bafite ubutumwa bw'iminsi y'imperuka bafite ubutumwa bwo kurya ibyatsi bimera n'abadivandiste bose bakarindwa nabandi bantu babizera bagendera ku byo bibiliya ivuga abantu bafite ubutumwa n'advanced mweretse imyingenye tugaruke kuri title bwayo the tomorrow war ndagira ngo yenda mu gihe tugiye kugerageza kubisesengura no kubisobanura kuko nibutse abakurikira itabaza ko uretse Kelly kuba ari umunyamakuru ariko ni numusesenguzi w'ibintu bigiye bitandukanye ahantu mu hanga cyane mu bintu by'ubuvanganzo afite na chaîne ya YouTube ye ajya asesenguriraho ibihangano bitandukanye cyane cyane indirimbo nizo nabonye atangiye kujya asesenguraho iyo chaîne ya YouTube yitwa Rwamapedia niyo mpamvu rero agiye kudufasha ku gusesengura iyi the tomorrow wars ndagira ngo rero duhere kuri title ubwayo tube ariyo duhera the tomorrow war mu cyongereza abatakizi ariko abakizi bo barabizi iyo umuntu avuze the wundi iriya the ikoreshwa habiri the ivuga ikintu kimwe rukumbi kibaho nta kindi gisa nacyo niho ikoreshwa urugero sun iri zuba iyo barivuga bavuga the sun kuko nta rindi zuba ribaho aho uzasanga sun hose ikurikirwa na the sun the earth the president ntabwo ushobora kuvuga ngo president ve igomba kubiriho kuko niwe wenyine nyine uri mu gihugu ufite iyo title the president of the republic na the republic urumva nkoresha ayo magambo abantu bamenyereye kugira ngo bamenye aho the ikoreshwa tutasesengura the tomorrow war ve nanone igakoreshwa ku bintu bizwi bisanzwe bivuzwe byaravuzwe bihari iyo ushatse gusubiramo icyo kintu ukoresha the kankurugero mu cyongereza umuntu ashobora kuvuga ngo a man came at our door urumva ni a man ariko iyo ushatse iyo agiye kongera kugaruka kuri uyu mugabo amusobanura araza kukubwira ngo the man was big was tall ntabwo ashobora kongera gukoresha kuko ubu ngubu uyu mugabo arazwi yamukubwiye a man iyo yongeye kumuvugaho avuga ngo the man impamvu nuko wari wamumenye none waramusobanura kurushaho the tomorrow war ara iyo bavuze ngo the tomorrow war ni ukuvuga ngo muri make ni intambara yo rukumbi nta yindi meze nkayo icyo ni kimwe cyangwa ni intambara yari isanzwe ihari ariko noneho irasobanurwa mu buryo bwimbitse niki kiri muri iyi filimi harimo nkuko nababwiye ibintu byose aba ibintu bibiri bihanganye hari muri iyi filimi harimo science akabamo na white spikes aribyo bivejuru science cyangwa ikoranabuhanga irwana n'ibi bivejuru niki bishatse kuvuga ibintu bigiye kure ariko nyine ni intambara iri hagati niyo film itangira igaragaza umwana afite science encyclopedia igitabo gisobanuye ibya science ibintu bigarukwa muri iyi filimi ni vaccines
inkingo ise umwana abagiye no kugenda kuko agiye muri iyi ntambara agashaka kubibwira umwana we umwana aho amusanga asanga cukura akamubaza ati urakora iki akamufasha umwana akamubwira ati jewe ati ndashaka vaccines ndashaka urukingo no kuvuga ngo ikiri muri iyi filimu nuko batabivuga mu buryo bweruye ariko ni science irwana nibivejuru no kuvuga ngo ibi bivejuru birwanya science nicyo bashatse kuvuga ntabwo nshaka kubijyamo cyane ababyumva babyumvise kuko ni ibintu by'ubwiru abyari hari n'ubwo kwatabyumva utabyumva nabo bashaka kubyumva nyine ni ibintu by'ubwiru tugarukiye ku magambo bahereyeho bavuga ko kwibi bivejuru biruhuka isabato ndashaka kukubwira ko isabato kuva kera ni ikintu cyavuye kera kirwanywa n'abantu benshi bari mu ntambara yo kuyirwanya cyangwa n'abantu bizera iby'isabato babarwanya benshi babarwanya batabizi ariko Imana throughout history mateka yagiye irwanirira abantu irwanira umucyo wayo kugeza iki gihe kandi n'abayirwanya akenshi ubundi film industry ibintu by'amashusho ntabwo ari byo advanced muzi aho bikomoka ntabwo mpavuga ibintu byitwa amashusho amakinamico ntabwo ari ibintu by'abadvantist turabibona gladiators barwana mu makinamico yabaga muri the Roman Colosseum ni muri ziriya stade zabo iriya art niho yavuye abagiriki n'imbaraga zabo ariko bakakora ibintu by'abakinamico amafilimu no kuvuga ngo film industry aho iva naho igarukira ntabwo ari adventist ntabwo ari protestant ariko ndagira ngo ngarukeho gato nyuma mu mateka kugira ngo dusesengure iby'iyi filimu ifilimu yasohotse muri Amazon n'abayikinnye ni Abanyamerika ni Icyongereza hari abantu nyine niba ibintu twirengagiza ariko ikintu cyitwa ururimi ruganje ku isi haba hari impamvu ruganje impamvu ruba ruganje nuko ruba rufite ubutumwa nuko abantu baruvuga baba bafite ibyo babwira isi kandi isi ibikeneye niyo mpamvu urwo ururimi rugenda rugakwira hose ubu ngubu hari indimi enye zimaze ku isi igihe zigenda zisimburanwa ikiratini cyaraganje ku isi kirategeka ariko nta muntu uzi imbaraga aho zavuye kirasenywa ubu ni ururimi ngira ngo twavuga ko ruri muri mizi rwavuyeho n'abaruvuga n'ibyaruvugirwagamo na filozofi yabo yajyanye nabyo ariko gicikamo kabiri cyashamikiye ku Gifaransa na n'iki Portuguese ni Igiportugali niko kivugwa Igiportugali nacyo kibaho igishitsi cya Lisbon cyo mu 1755 gisenya Lisbon nibyari biyikubiyemo byose n'idini ryari rihategekera rirasenyuka imbaraga y'igi Portugal kirasenyuka n'aba Vasco da Gama ngo bari bigize abavumbuzi ku isi bazenguruka isi ururimi rwabo rurangira muri Afurika ngira ngo baruvuga ni Mozambique na Angola Faransa kibaho nyuma y'igihumbi 1755 haje
the French Revolution inani nicyenda bararwana French Revolution irangirira neza muri Moscow muri mu Burusiya. Iyi filimu ivuga ko ibivejuru icyogajuru cyabyo cyaguye mu Burusiya. Abantu iyo aba bantu ngo bagiye muri iyo myaka bagiye muri future bamaze kubona ubukana ngo bwibivejuru bagaruka ku isi bazanye urukingo bazanye ntabwo ari urukingo ahubwo ni toxin uburozi bwo gutera iki kivejuru kipfe kirangire bakiriyo bakiri muri future muri za 50 twebwe turacyari muri 21 ariko bo ngo bo bagezeyo filimu ifite ukuntu ibikora amashusho yo bimeze nk'ibyo kuzuka n'ibintu bibi cyane tutemera twe nka advanced ariko neka muri make iyi filimu irakinwa n'abazimu kuko ngo ni abantu bava ku isi bakajya mu myaka izaza kandi bose baba barababaze batazarenza umwaka wa 2029 30 ntabwo ubuzima bwa ngo buba butazaharenza ariko bakagenda muri 50 no kuvuga ngo bagakina ya filimu bagakora ibyo bakora tubibona no kuvuga ngo turareba iby'abazimu ariko icyo ni ikindi kibazo ntabwo turi bukigaruke noneho bakabereka ko icyo kivejuru icyogajuru cyacyo kiracyari mu Burusiya. Napoleon Bonaparte ibyo yakoze turabizi. French Revolution iriya ntambara iba n'abazungu benshi bahunga bakajya gutura muri Amerika bahunga akarengane n'ibiki byose iriya ntambara iba n'icyayiteye n'ibiki byose n'akarengane kari gahari turakazi. Aho bageze aho Napoleon yageze agafata papa no kuvuga ngo Katolika ayikuraho ariko iherezo rya Napoleon irigaragariye mu Burusiya arya gukomeretsa gufata papa ni muri Bible bivuga gukomeretsa n'uruguma uruguma Napoleon agabye igitero mu Burusiya the Moscow campaign aragiye mu bukonje bwinshi abarusiya bigirayo ntibarwana nawe igihe cy'ubukonje kimusangayo muri urwo rubura Napoleon niko yatsinzwe iki cyogajuru kiri mu Burusiya mu rubura imbaraga Napoleon z'ibyo yakoze no wenda nawe yabikoraga atabizi ari imbaraga zamukoresheje nabwiye ko abadivaniste babizi neza ko hari the great controversy ntambara ikomeye hagati y'ikibi n'ikizano ku isi abantu badashaka kwemera ariko Napoleon agarukiye mu Burusiya nta yindi campaign yakoze yavuyeyo bya Waterloo arafunzwe yishwe French n'imbaraga z'abafaransa zirangira zityo icyogajuru kiri mu Burusiya bajyayo mu Burusiya muri urwo rubura bakakisangayo baka kuko ngo gifitemo ibyo bivejuru harimo ibigabo byo birarwanywa vuba bigapfa barabirwanya bigashira ariko ikibazo ikigore cyacyo ntigipfa ariko aba bavuye hejuru muri za 2025 bazanye uburozi bashobora kugitera kigapfa kugira ngo birinde muri 2050 ntibizagereyo baraje bagiye kugitera batera ahubwo ibyana byacyo hanyuma kirarwana iyi ni ishusho iri mu byahishuwe umugore arwana n'ikiyoka kandi Bibiliya turabizi ko ari umuntu wigeze kuvuga umugore muri iki gihugu nanjye ndamunenga kuko nyine yavuze aho bitavugirwa twebwe umugore turamuzi yavuze aho bitavugirwa twebwe umugore turamuzi abantu ntabwo babiza we yabibwiraga ni nkuko nanjye najya nka nkafusobanura iby'umugore
abantu baraza kubyumva nayo bavuge bati umugore umuvuze nayo ariko mu byukuri uyo yavuga gitorero uzasome mu gitabo abasore bakunda cyane cy'indirimbo za Salomo ngirango igice cy'ikira gitabo muri iminsi nayo ndi kugisoma abantu baragisoma bakabonamo romantic word bakagendera ariko bibiri ibi iri mu bwiru bwinshi cyane ntishobora kubibwira abantu yeruye kuko iberuriye ubutumwa bwayo ntabwo bwagerwaho bibiri yavuga ngo aho umuntu aza umugeni umuryango uravuga ngo dufite mushiki wacu agejeje igihe cyo gusabwa ariko nta mabera afite tuzagenza dute igihe azasabirwaho iyi ni bibiliya hano barasa tekereza amabere y'umukobwa hagati kweri bibiliya ariko bibiliya iravuga ikintu gikomeye iyo uvuze umukobwa w'i Siyoni twebwe duhita tubyumva iravuga itorero ni igihe umugeni uzaza kujyana umugeni turamuzi noneho nawe abantu bagaragaza ko iki kivejuru cy'ikigore cyo cyananiranye kuva kera ariko aba bageze hejuru bazanye uburozi bwo kugitera yes uri no kudusobanurira uko filime ibikubiye muri filime hari aho wageze utubwira ko ibivejuru by'ibigabo byatsinzwe kandi muri bibiliya abagabo bafatwa bavuze ivuga butumwa niba ubonye marayika aguruka abo bose bamarayika bose ni abagabo kuba rero abagabo b'ibivejuru baratsinzwe muri iriya filime ariko hagasigara ikigore bishatse kuvuga iki rero nibyo nakomeje kwirinda gusobanura cyane ariko abantu barabyumva muri itorero ryacu cyangwa tuvuge abantu bizera muri bibiliya bisanzwe hari imbaraga zirwanya n'amahame ya bibiliya kandi abantu benshi baradohotse abantu benshi itorero henshi abantu baririmo barihagarariye aba bagabo barihagarariye baratsindwa kenshi ariko itorero rigakomeza kubaho mu binyejana byinshi noneho iki nicyo bivuze ko ibi bivejuru bijya mu bantu mu mijyi bakabirwanya bigatsindwa ariko hariya ku gikono cyabyo hari ikigore cyo kiracyahari ni ukuvuga ngo kigakomeza kubyara ibindi ni ukuvuga ngo iyi nyigisho y'abadivantisite irahari abantu twese turagenda tukavuga ubutumwa ariko tugatsindwa n'abayobozi bagatsindwa bigasa naho binjiriwe bigasa naho itorero rivuyeho ariko kubera ko inyigisho y'igihari niyo mpamvu bazanye toxin uburozi banabishyira muri laboratory bagapima DNA y'iki kigore kuko baragifata bakagishyira mu buroko itorero rikajya mu buroko niko icyo bishatse kuvuga bakarikuraho samples abize forensics ibyo barabyumva bakakuraho samples bakajyana muri laboratory bakareba koko iki kigore kigizwe n'iki bagashakisha umuti uburozi bujyanye na DNA n'imiterere y'iki kintu y'imbere hanyuma akaba ari cyo batera iki kigore kugira ngo noneho kigende kizime burundu twebwe mu itorero ryacu abantu biga bibiliya iyo uvuze umugore no kumuzimangatanya burundu bitatumva icyo ushatse kuvuga ubuvuze itorero niyo mpamvu rero iyi filimu abantu twayigizeho ikibazo ariko nuko n'izindi filimu zose zibamo insanganyamatsiko zisenya amahame ya bibiliya ariko by'umwihariko iyi ngiyi ije ishishikariza abantu kuko filimu nizo bakoresha kugira ngo bashishikarize abantu kwanga ikintu runaka cyangwa gukunda ikintu runaka
ubwo nimwe muzindi noneho zizaza n'izindi nyinshi cyangwa nizihari nyinshi zishishikariza abantu kwanga abandi babanga nta mpamvu zishishikariza abantu kwanga inyigisho runaka kandi abantu bakaba bafite uburenganzira ibintu byose buri ari kankubwire n'amategeko yo muri iyi si amategeko nayo ubwayo nta kintu abashingiyeho ashingira ku myumvire y'abantu iyo ushoboye guhindura imyumvire y'abantu ibindi byose ubirangije n'amategeko ntacyo abamaze reka nk'urugero nk'itegeko ryitwa insurrection kugumura rubanda nta hantu ritari muri iyi si ariko ari ibihugu ushobora kujyamo kaburamo n'umuntu n'umwe ufungiwe iryo tegeko kubera imyumvire yabo hari ibintu byinshi ukora bo ntibabifate nko kugumura rubanda ariko kubera imyumvire y'ahandi hari ibyo ushobora gukora ahandi ntibigire ikibazo ariko kubera imyumvire y'ahandi bikagira ikibazo ni ukuvuga ngo imyumvire y'abantu niyo mategeko nyayo nubwo haba hari amategeko arengera uburenganzira bw'abantu byose bihari ariko imyumvire y'abantu iyo uyigiyemo ukayigiramo gake bakabona ko abantu runaka ari babi bashobora no kuvuga uburenganzira bwabo ntimubibone ko ari bwo bavuga ahubwo ukabona ko nibyo bavuga nabyo ari bibi iki ni ikintu kugaragaza ko aba ibi bivejuru byubahiriza isabato ari ikibazo mu isi ari ibintu bigamije kurwanya science ari ibintu bigamije gusenya imiturirwa y'abantu ubumaze gushyiraho ikintu gituma abantu bagendera kuri iri hame ry'isabato bahura n'ikibazo bahura n'ababanga kandi mu by'ukuri nta kibazo ahubwo ni uburenganzira bwabo gukuramya Imana uko bashaka nyuma y'iyi filime rero y'ibyo byose byabayemo birumvikana n'ubwiru ariko bifite kandi icyo bivuze ku bizera n'abakurikiza Bibiliya ukwiri Adventiste b'umunsi wa karindwi umwizera n'icyo akwiye gukora ibyo gukora ni byinshi ariko ibi twebwe turabizi twe dusanzwe tubizi ibintu byinshi biba muri iyi si abadivantisite ubundi nubwo tugaragara n'abandi bantu ariko hari icyo twize iyo dutashye mu ngo zacu hari ibitabo turuhukiramo turasoma tuzi ibintu byinshi reka nk'urugero rukugaragariza ko abadivantisite ntubona ari umubare witwa 666 nubwo wajya mu itorero nta muntu n'umwe ushobora kugusobanura kiriya kintu ushobora gusanga uyu akakubwira iki n'uyu akakubwira iki n'uyu akakubwira iki kandi mwese muri mu rusengero ntabwo igihe cyo gusobanura ibyo bintu cyararangiye kera niyo mpamvu General Conference yari yicaye ihindura igitabo cyitwa intambara ikomeye ikacyita The Great Hope ibyiringiro bikomeye nk'igihe cy'intambara cyararangiye kera nubwo wenda barabamenyanya n'iriya tayito ubwayo ni ikibazo kuba barayihinduye ariko nabyo bifite icyo bitugaragariza kuko izi filimi iyo zikinwa bo ntibahisha bo barabivuga ngo The Tomorrow War intambara bo barayivuga ariko abadivantisite bo bahisemo gutinya kuyivuga igitabo baragihindura bakita The Great Hope mu kinyarwanda ni intambara ikomeye mu kirundi ni intambara ihambaye ariko nabo ndabizi ko mu minsi iri imbere bazagenda nabo babyita ibyiringiro bikomeye ariko ntibivuze ko abantu batazi ko iyo ntambara ihari hagati y'ikibi n'icyiza hagati y'umucyo n'umwijima hagati ya kristo na satani intambara irahari kandi irakomeye kandi buri munsi twebwe nk'abantu biga bibiliya turayibona hari n'abantu ubona barwanira imana ariko batabizi nko muri gahunda yo gusenya igifaransa ku isi
no mu Rwanda no bageze bigeze kugihagarika ariko n'abantu babikora they don't know what is behind the force pushing them ariko ni gahunda yabayeho kwisi igifaransa kirasenyuka kuko cyari nabakivugaga bari bafite ubutumwa bari bafite imigambi itari myiza kwisi haduka icyongereza kandi tuzi ko icyongereza kiva mu kidage no mu kiratini ikidage na ba Martin Luther niho ba n'ubuporoso niho bwahereye mu buporoso ba John Wycliffe William Tyndale bose nabongereza icyongereza kiganza kwisi gityo kuko cyari gifite abantu bavugaga ibintu isi keneye n'ubu ngubu filimu nkizo ntabwo yasohoka mu gifaransa za mu cyongereza kuko nicyo kirimo abantu benshi bacyumva kandi nacyo n'igihe cyagishobora kugira kigaze ngo kikavaho ariko forces ziri ku isi ibintu bigenda bisimburanwa buhoro buhoro imyaka 200 cyo kikaba kivuyeho ariko ari forces biri inyuma zibyishye inyuma izo forces rero twebwe turazizi ibintu byose bibera mu bihugu byacu bibera ku isi tuba tubireba kandi icyo wambaje ngo Adventist bakore iki nyine bakore iki barabizi nyine barabireba ariko iyo dutashye mu ngo zacu hari ibitabo turuhukiramo tugasoma ibyo twabonye uwo munsi tukabisesengura mu dukoresheje ijambo ry'Imana iki ni igihe rero cyo gusoma Bibiliya tugiye kure byimbitse nibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi byinshi bisobanura ibi bintu twebwe turabizi hari n'ibizaza byinshi tuzi nibintu byinshi ntunjyane mu bintu byinshi ariko turabizi nibintu biba buri munsi tuba tubibona na gahunda uko zigenda zikurikiranwa na nibintu byose babifite aho babifite kibisunika kandi tuba tubizi nta gitunguranye rero dusome twige ibyanditswe byera twegereza Imana kurushaho dukora akazi kacu bisanzwe abanyamakuru cyane rwose dukora n'imbaraga tubone ibitunga imiryango yacu ituve mu byo kwizera kandi ituve no mu byo dukora twibwira ko kuko nta kintu tuzabuza kuba kandi n'Uwiteka arahari ararwanira ararwana intambara hagati ya ikiza n'ikibi ya Kristo na Satani twebwe rero turi ibyatsi birimo hagati dutuze dukora ibyo dukora tumenye ibyo tumenye Keri Rwamapera ni umunyamakuru afite n'igitangazamakuru cyitwa The Reports 24 yego rwose ni igitangazamakuru ki arya kukitabona n'ikinyarwanda aya kinyarwanda nacyo tuzakigeraho ariko twabanje iki cyongereza Editorial line niyo warugiye kuvuga Editorial line imbere yari y'amategeko ariko turagura kugira ngo ibintu byose tujye tubyandikaho niyo mpamvu twahise The Reports 24 mbere yari Kigali Law Tidings Keri Rwamapera ni umunyamakuru rero wanakoze mu bitangazamakuru birimo ibikomeye bya hano mu Rwanda muzi no mu karere hose kiyongeraho kuba azi ururimi rw'ikigande arya nsanyutse gukuraba ibyo nibyo byatumye mvayo nkaza mu Rwanda rero iyo ubizanye ushaka kunsubizaho navuye kandi ndagushimiye ko witabiriye ikiganiro kandi ndagushimiye nanjye umaze kuba umuntu wacu cyane reka ne kuvuga ngo n'ubutani tugutumira uzaza ahubwo turabizi ko buri gihe uko tugushatse ufite umwanya uzajya uboneka namwe rero abari badukurikiye ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza njyewe nitwa Sami Celeste aha hari kuri Itabaza TV murakoze cyane.